atuya kanira muna mayu murenge umuntu marako kamukumungana cyangwa mugutaho afata kokana kakapoka kupakari karavuka je no kuboko kumwe kamugaye aravuga ngo nimukanyihe ndaje kukirene barakaje mbanye batajaje nanze nanzira kwihagarika guhagarara neza gutya ni ni yenge kamo nanze ndabamunja arabo njye bafite amaboko yose ndi na mukuru abantu bakajya bavugana umwe akabwira undi ngo umwana w'umuhungu wamwikure yakura akazakugora baranya fata iyo umuhanga njya kuba mayibobo i Kigali sindi buvuga ngo byajya bigenda gute bigenda gute ariko byari ibibazo byari amarira n'agahinda ariko imana irambwiye bukeye rero niriwe ndondogora niririmbira indirimbo bose babireye bashyizeho ivuga ngo mazigiye mbwira abantu ko imana ikizuga mazigiye mbabwira yuko ikura igisuzugurira mazigiye mbivuga yuko imana iruhura abarushye bakaruhuka bakaba mu mwuka yari yahiye imana yari yahiye yari yahiye imana yari yahiye yavuze yuko icyubahiro cyayo tutazagira undi kandi ntizemera ku izina rya yehova yarukishije hano mu maso ya mukeba we maze kuyurira ni ndege inshuro zirindwi
pessoal que me acompanha. Agora vou para comer, irmã, mas se não, vou dizer em para as irmãs. Baba bavuze n'ibindi ngo harimo no kuzimya telefone ako rero niko kateje intambara ikomeye kuri telefone abantu barazizimya ariko njye sinabimenye ahubwo njyewe mpita nyatsa yarijimije ashaka gutambuka ngo anyegere reka ajye kunyegera navuga ngo wewe akareba ibyomuzi akegereza akavuga ngo njye ngo ndakurya agasubiza inyuma turahangana mpaka nyishyiramo inyuma ndayimwima abantu bose intege bamwe baranahaguruka ati se ni umusaza ni uwahe ariko byose zari ingaruka zo kutiga ariko ntacyo bitwaye nubwo ntari narize nari nayigezeho ntabwo bari kusohora n'intege yari yamaze guhaguruka cyanjye tugenda telefone yaka inafotora nayishyizemo inyuma mu myenda kujya igifotora ku buryo n'akavidewo nyine byabaye birebire bishiraho ubwanyu ngo nuko nzabikandaga hari kera hari akunda agomba nakamenya nyine ko telefone ari ikibazo twagiye urwara urugendo ruhera saa saba rukageza izindi saa saba z'ijoro ntaragera iyo nzu urumva ko nose umunyenga uhagije ari n'ubwa mbere kandi indege irihuta yaba hafi nari guhita mvamo vuba ikintu rero nashimye uwo munsi abagenzi bose bahinduye ibiganiro twajya tumaramo iminota mirongo itatu bacecetse abandi basinziriye kumva nk'umuzungu yiye rwa bakagira ngo ni njye wongeye bagahita bakanguka bagaseka tukagenda twagera hirya none hashize nk'amasaha abiri ukumva ngo wewe bagahita bongera bakagira ngo ni tugenda hirya ahubwo bavuga ururimi rwanjye batigeze biga basubira n'ibyo navuze mbere imana icyubahiro uwo munsi n'abandi bazawibona haleluya ibyo byose bikubiye mu kugira neza kw'imana na papa nuko yemeye akajya avuga ngo uri umwana wanjye ubu tuvugana umushumba arabizi wantumiye bishopu njya kuza narabimubwiye twarabiganira arabizi n'ubu ararwaye uwo mupapa ariko n'igihe wari umurwaje abandi bana bose atigeze yihakana ntawe yigeze aza ahubwo njyewe ninjye wamurwaje kuko naho nagendaga bakavuga ngo ni se wa Theo bahitaga baduha serivisi mbere y'abandi babigizayo ati tubanze dufashe Theo bose babireba ati mushobora gutinda akabishyira mu ndirimbo ako kakaba karariye ndatambuka hari umwana bamujyanye ku bwiherero ngo baragenda bageze hirya naramubwira umuhungu wanjye arakaze atabasha no kuvuga ngo wamubonye kuko akaze kandi dufitanye n'amasezerano ko atari uwanjye icyarimwe imana ikora nk'ibyo ngibyo kugira ngo yigaragaze ko ari imana kuruta abantu yigaragaze ko ishobora rwose kuruta abantu haleluya n'ubu buri kanya mba mvugana n'abamurwaje mushumba barabizi barimo no kumbwira ngo ari kugenda yoroherwa uzababimbwira niba dogiteri n'abaganga ngo teho ngo bose bakandika kuri watsapu ngo muzengo birimo biragenda neza ko mugati imana ifashe akire abone ko imana ishobora byose nyine njyewe watariye amashuri aba ari iby'ubuvuzi umuyobozi wa gahunda ashatse yatangira kuza hano kuko ubwo ndabishoje ni igitaramo niyongeje ubuhamya aya mashini imbaga y'imana irakomeye n'abantu turayabakomera n'abantu tubakomera amashyi navuga ngo nay'ubuntu ariko ay'imana izatwishyura nubwo bimeze nyine ni mu gitaramo ntabwo iyo bitaba mu gitaramo nari kubivuga